iyo umuryango udahari katubare nk'imizi ku giti cyumye imizi ntago cyarabye indabyo ntibyashoboka amababi ntiyaboneka cyokora cyakuma cyane waba nka wa mukecuru basohokanye mu Kagera mu kigo cyabo urumva baravuze bati abantu bose bakora kuri iyi university cyangwa ishuri katuvuga nk'ishuri rihenze kaza Riviera bati tuzasohokera mu Kagera n'abakozi baragenda abantu bose bafotora inyamaswa imvubu bya bindi byose bagusumba shyamba abantu bose bishimye mukwiku cyangwa ushinzwe guteka arabirati mbega ibintu byiza teragitera ati c'est vrai akabazi ngo abantu b'abaturage nkabo ntago bajya bishimira gusura inyamaswa ko barabanye naze pfiriya mu kibira undi ati mbwira ikintu cyagushimisha atari ko teragite undi ati iri shyamba waryitegeza ati narebye inyamaswa warebye inkwi zirimo ibiko byahorogoshoye ati musarumye ati kuburyo najya nshyira mu ziko sinirwe natse ati nk'ubu nta kuntu wavuga n'umuyobozi hano tukajya tubona izo ducanisha ati cyankagira duke ntwara wenda nka twaba tuzajya dufatisha ati mbega inkwi ntabwo yigeze abona inyamaswa wese agira ibimugenza nanjye rero maze iminsi ndeba niba ibyo nabonye namwe mwarabibonye murimo murareba urugo rwacu uyu munsi uko rutangira umuryango niwo mvuga si ntibisanzwe se ni umusore ntarambagiza arambagiza ati umukobwa mugenzi nyine arambagiza umukobwa bahurira hehe akubaraganira n'abantu babana batabibyumvikanye reka procedure zo kurambagiza tutazizanamo abaranga tugeze naho dushyingira umuhungu agafata icyemezo cyo kubana n'umukobwa umukobwa agafata icyemezo cyo kubana n'umusore atazi inkomoko y'uwo muntu bisigara ari ibintu bihambaye ntabwo cyari ikibazo kuba umuzi wowe uvuga uti umuzi uteze rega umuntu ntabwo muri za ndirimbo za Bamare Yohana n'abandi bavuga ngo igiti kimwe ntikigira ishyamba burya cyitwa inkoni cyakwitwa umwasi nako umwasi uba wavuyeho ibindi bishu Samu wenyine uhagaze aha na Scovia wenyine kuba njye nawe tuziranye twenyine bigize ngo uzige umaze igihe umubona muganira uburanga bw'uwo mukobwa wabonye uburanga bw'uwo musore n'imyitwaro ugahitamo ko mubana gusa ntago uzi ngo yicaye ku kinyine niryo tangiriro ariko dufite ikibazo cy'ingo zitangira ukabona umuntu yiruka mu marushanwa yasize abandi ukagira ngo asanzwe azi kwiruka wenda mu rumogi cyangwa ikindi cyongera imbaraga zo kwiruka byandi bajya bapima abakinnyi bajya muri za Olympique bakabona umuntu arakoresha imbaraga zidasanzwe bati muzane tumupima bagasanga afite ikiyobyabwenge anywa ariko twe twari ku kibuga twafanaga ngo umuntu agira ate yirutse asiga abandi ariko bajya gupima bagasanga hari icyamwirukagamo wowe yuze umuntu umwe mu bo mugiye kubana umusore cyangwa inkumi utazi ikindi kintu kimushamikiyeho utazi ku musozi waba ubwo ntabwo uba ufana umuntu wirukanka muganga yaza gupima agasanga yanyweyemo ikiyobyabwenge cyongera umuvuduko iyo ubimenye se mwamaze kubana uramwirukana niyo mpamvu watse imodoka ufite abana mu modoka ugashyiramo vitesse ukagonga umugore kubera ko uriya muntu wamubonyeho ikintu utari utegereje niyo mpamvu umugore avuga ati munshakire abantu twice Samara aragiye wowe wari uzi ngo ubana n'umuntu ari kuza gusanga ubana n'umuntu utari ariko nawe wowe ugira icyemezo cyo kwica umugore umugonze nawe ukagira icyemezo cyo gushaka abagabo n'abasore bagufasha kwicira umugabo nka wundi wo ku Gisozi uramwibuka bakatiye burundu ngo n'abasaza be n'ikibisha bafatanyije kwica umugabo we kiriya ni igisobanuro cy'iki cyo kuba warafashe umuntu uhagaze nka anteni ya radiyo ukajyana mu rugo ibi rero gushaka abantu barimo barabikina nk'abakina betting niba na betting ubuze ikipe ziri bukine ukavuze n'abakinnyi babanza pe ndabitwara abantu nyine muri confused nk'ukuntu nanjye ndi confused urukumva ko hari ni yitwa nde ndumva yavuyeho uri umaze kuvuga mu kanya nawe numvishije nawe video ngo bari bazimwohereje kandi biragaragara ko atari nje ahubwo nyene kumenya like ninde ubiri inyuma ninde uri kugomeza bipushinga tume izina ryawe ryanangirika kugira ngo batume usebera mu bantu please ibyo ntango bikwiriye ndumva n'amaheri yenda kuza mu mazi please ibyo mici
hagarika gitindi izo mboni izo mbwa n'imbwakazi zifite ubwo bugome kugira ngo zitwangisha abantu wishwana oya birakabije ese we ese nawe uzi ko mbyambayeho nicaye i Kigali se ari uko nsetse ndabiyamya nk'abagore bye ndumiwe urakoze cyane nagenda bona twihuta reka gato mwihangane gato emi fungura mic yawe emi muri izi video cyangwa muri ibi bintu wagarutse mu majwi ko ari wowe wari uri kurongora abakobwa babiri emi amagambo nkuko byanditswe emi kugiye uyu nguyu ngura mugabo arasa na emi ariko ndavanga ariko noneho ndumiwe wivugira amahoro ntabwo ari we nawe hose witangira ikiganiro binini mukunda kuza mugatesha umutwe abantu muyango ntabwo mumuvuga muyango bimeze gutya baramvuga si biki kuki ese undi kwecyo uri interested no kumva muyango bamugarukaho muyango barakuvugira muyango ntabwo uzi kwivugira ariko njye ninza kwivugira nanone bizaba bibi sometimes numva ngo mukunda abavuga ubundi akazi bijyanye n'abantu bavuga ngo we ngo agiye kwisobanura nje naje kubigira clear kuko hari n'igihe uceceka abantu bakavuga bakajyaho nta kintu ufite cyo kuvuga ntabwo ari uko buri muntu wese ahora hano muri social media aza kuvuga asobanura ABCD ariko please ndabasabye mundeke rero muyango mbere yuko abantu bagaruka space recorded abantu baraza kubyumva abanyamakuru barahari muyango watubwiye ko wagiye ko bimakimara kwa too much wagiye utangira ikirego bivuze ngo warakurikiranye usanga cyangwa umenya abakwibasiye cyangwa abasakaje ibintu abantu basakaje ibintu batangiye kuvuga izina ryawe waba warabamenye oya sha ni abantu benshi ntabwo wagenda umenya buri muntu ariko abashuti banjye bo tuvugana yego ariko gutfada byagenze nonsense Mike Jaboy wanyutinze gato komeza muyafungura mic yawe wowe umuntu ari kuvuga ukamuvugiramo what's wrong with you wamuretse akivugira ko nawe na mutinge mic cyangwa manure kwanza yanavuze komeza umuntu ari kuvuga urafite umuvugiramo seriously dore na Eric yagarutse umva nkubwire Godfrey yego reka ibintu nyine byo ibigendanye n'ubutabera reka bibanze birangire nje noneho ngundi kudiringa n'abantu bakoresha social media zabo ubu tuvugana ko ndi no kubabona ari abanyamakuru ari batandukanye umva nari kumubwira ibintu byo bigendanye n'ubutabera reka tubanze tubirekere ubutabera birangire nta nubwo naje hano gupointinga ngo mvuge ngo izina ngo uyu nguyu kuko ndabizi ko abantu bari hano abantu barimo hariya barabazi benshi ntabwo ari mwese pe ndabizi ko hari abantu nyine muri confused nk'ukuntu nanjye ndi confused urukumva ko hari yitwa nde ndumva yavuyeho uri umaze kuvuga mu kanya nawe numvishije nawe video ngo bari bazimwohereje kandi biragaragara ko atari njye ahubwo nyeneye kumenya like ninde ubiri inyuma ninde uri kugomeza bipushinga kugira ngo bikomeze bibe spread mu bantu. By the way, na ushaka kwibwira ko nyine uri gusebya muyango ariko ntabwo uri gusebya muyango gusa n'abari abantu bari muri video nabo bari kubigendamo ko baragaragara n'amasura baragaragara. So rero mana yanjye banyarwandakazi bijyanye n'abantu bavuga ngo we ngo agiye kwisobanura nje naje kubigira clear kuko hari n'igihe uceceka abantu bakavuga bakajyaho nta kintu ufite cyo kuvuga ntabwo ari uko buri muntu wese ahora hano muri social media aza kuvuga asobanura ABCD ariko please ndabasabye mundeke nibereho ubuzima bwanjye uko mbubayeho umuyango reka nkubwire akantu gato hari ibyo ufite muhungu yari kuvuga hari akantu gato nshaka kubwira urabona social media ukuntu zimeze iyo umuntu akora ubundi abanyarwanda nibo bavuga ngo igiti kirimo imbuto nicyo bateramo amabuye ntabwo ushobora guca ahantu hari igiti kiri aho kitarimo imbuto kitarimo ikintu na kimwe ngo nurangiza uteremo amabuye kandi nta mbuto zirimo ahantu rero hari hashayininga ahantu hacanye ahantu hagaragara niho nyine abanzi bagera abakunzi bagera bose bagakora ibyo bashaka rero wenda ibi bintu ushobora kuba uri kubyumva gutyo njyewe mfite experience nabiciyemo urumva
videwo iraho irimo umuntu nta sura yanjye irimo, uburyo asa nta hantu bihuriye nanjye, nta kintu na kimwe duhuje, ariko abantu bakiyumvisha ko ari iyanjye. Byarabaye hano ku mihanda, urumva ni ikintu gitraumatiza ubwonko bw'umuntu. Icya mbere uba wumva wambaye izina ribi, wenda ufite itorero usengeramo ku basenga, wenda ufite famiye runaka yiyubashye, ufite ababyeyi bawe, ufite inshuti, ufite abavandimwe, ufite miliyubamo yawe, ukuntu igufata n'ukuntu wenda ubanye n'abo bantu, ariko ugasanga abantu baragufashe, bafashe izina ryawe barishyize muri negative kubera ko wibera muri positivity. Uri umukozi, ufite ibintu byawe ukora byiza, ntawe ukubangamira, ntawe ubangamira. Rero nta hantu na hamwe muri ino si nigeze mbona umuntu ajya kwangiza izina ry'umuntu. ahanga ndi kumvikana Turakumva Godfather, turakumva. iyi network ya mbere ikigeragezo n'imbazo ngo ndabigenza Turakumva ariko muri kunyumva mane hano urimo neza. ndimo kumvikana. Brian ari he? Brian ko ndakubona. Yahise ahunga jya. Brian agiye. Hanyuma Emi sohoka muri space wongere ugaruke, ngiye gufungura ku buryo uza kwinjira uri speaker, ngiye gufungura ku buryo biba automatic. Sohoka muri space bite mfungura bite fungure ku buryo winjira biri automatic. Sohoka muri space maze sohoke, hanyuma bite njye muri settings nyigire everyone, hanyuma noneho burinjira. Eric yaratarabashyize kuvuga gato. Okay, nari ndimo mvuga muya, urabona nta muntu uri hejuru yawe ushobora ndakumva Godfather, arimo kuvuga. Yego ndimo kuvuga. Yavugaga riri yose. Ntabwo ndi kumwumva yagiye. So ari kuvuga Godfather, njye uranyumva? wowe ndakumva. Ubwo nagenda garuke rero, ubundi ari kuvuga kandi ari kuvuga ibintu byiza kuko nawe agizemo experience nk'iyi ngiyi. Okay. ubwo yazamuka. So let's do this kugira ngo bize kumfasha ku buryo ninda namuka nanagize ikibazo cya network itaza guhitiva. Okay, riri yose wakomeza ariko se mungu aho ngaho ndakumva. So riri nta kuntu riri yose nabari kunyumva. Mubwire ko nabari kunyumva. Noneho muranyumva Godfather wenda kumva. Okay, ngaho fata umuntu umwe witwa dufata abantu. Nari ndimo nkomeza ndi kumubwira Muyango nta muntu ubaho. Nari ndi kumubwira ibintu byo bigendanye n'ubutabera, reka tubanze tubirekere ubutabera birangire. Nta nubwo naje hano gupointinga ngo mvuge ngo izina ngo uyu nguyu, kuko ndabizi ko abantu bari hano, abantu barimo hariya barabazi benshi, ntabwo ari mwese pe. Ndabizi ko hari abantu nyine muri confused nk'ukuntu nanjye ndi confused. Urukumva ko hari yitwa nde ndumva yavuyeho uri umaze kuvuga mu kanya, nawe numvishije nawe video ngo bari bazimwohereje, kandi biragaragara ko atari njye, ahubwo nyene kumenya like ninde ubiri inyuma, ninde uri kugomeza bipushinga kugira ngo bikomeze bibe spread mu bantu. By the way, ushobora kwibwira ko nyine uri gusebya Muyango, ariko ntabwo uri gusebya Muyango gusa, n'abari abantu bari muri video nabo bari kubigendamo ko baragaragara, n'amasura baragaragara. So rero mana yanjye banyarwandakazi, byari n'abantu bavuga ngo we ngo agiye kwisobanura, nje naje kubigira clear, kuko hari n'igihe uceceka abantu bakajyaho nta kintu ufite cyo kuvuga. Ntabwo ari uko buri muntu wese ahora hano muri social media aza kuvuga asobanura ABCD, ariko please ndabasabye mundeke ugiye ko bidakwiye. Muyango nicyo usaba. Muyango ahangaha urasaba ki audience nkuko wabyifuje? Niki ndabona bagarutse, niki mbere yuko dufata abandi bantu bagukomeza banamagana ibi bintu, niki usaba aya masaha abantu bari ahangaha guhagarika? No kuvuga mbere ko ngira icyo nsaba, nshaka kubanza gushimira, sibyo? No kuvuga nge bundi birababaje nyine kuba ushaka kuza nyine ukabwira ikintu abantu ntibumve. Birashoboka si bishoboka, ariko so far so good. Nyine naje mbabaye, wumvaga n'ukuntu mvuga ukuntu narindi down n'ibiki byo. Ndabizi n'ubu tuvugana hari abantu baba bagifite mu mutwe harimo ibisazi cyangwa ibintu nyine utamenya, bafite mind that nubwo waza ugakora icyo udashobora kumubwira ikintu kandi yumvira ngaho noneho nyumvira ngo uriya twari turi kumwe niyeme. Ahubwo ibintu ndi kubona bifashe indi ntera.
emeye rwose uriya muntu nta nubwo banasa basi nibe nanjye uriya duseka kimwe niko numvisha ko uriya muntu ntabwo ari Yemi kameme. So rero njye ndashimira abantu bose baba bari hano, yaba uwumvishije wanyumvishije cyangwa n'utanyumvise, mwese ndabashimiye nyine ko mwateze amatwi. Hanyuma rero ikintu nsaba, hano hari abantu wa mugani nk'ukuntu mwabivuze, njye nshobora kuza nkavuga mfite platform, mfite ahantu mvugira. Ndasaba umuntu wese uzajya yumva afite nk'ikintu like kiri kumubangamira ajya avuga. Niyo hantu turi kumva izo depression z'abantu, kwiheba kw'abantu. Noneho hari abandi bantu bababaye, nuko twebwe nyine wenda wa mugani tuba twaramenyereye imihanda cyangwa n'amasocial media tukaza tukavuga, ariko hari abandi bantu batavuga. Hari abandi bantu bafite amadepresiyo agiye atandukanye kandi usanga bakura n'ubundi muri social media nubwo ari abasitari cyangwa batazwi. So nibahereza abantu amahoro, ni ukuri pe. Umuntu udafitiye ikimenyetso cye, umuntu utazi gahunda ze, umuntu nyine utabonye ikintu kigaragara, buhereza abantu amahoro. Abantu hano hanze turananiwe, ubuzima buragoye, ubukene, ibintu nyine abantu dufite ibintu byinshi mu mutwe, handi iyo wongeyemo akandi kantu gato biba intambara, sibyo? Ikindi kintu njye ngira ngo nsaba abantu, njye ndi umunyabiraka, akazi mfite kari fixed ni kamwe, ariko anytime ko mbyutse ngenda mbona ahantu henshi hagiye hatandukanye utuzi, kandi ni natwo tuntunze. Nimba ushaka kubyuka ukavuga ngo mwana ngiye kumukorera kino kintu, menya ngo ntabwo uri guhemukira njye, uri guhemukira umwana wanjye, uri guhemukira famiye yanjye, uri guhemukira n'abandi bantu benshi batari ngombwa ko mvugira hano, kuko hari abantu mbizi neza ko babayeho kubera njyewe. So rero ujye ubanza uvuga ati Muyango ntabwo ari wenyine ndi guhemukira abantu benshi. Ntabwo biba ari ngombwa ko umuntu azana ngo ababwire ukuntu abayeho, ibyo akora kugira ngo abeho, uko asavayivinga. Inshuro umuntu arwara umutwe, inshuro umuntu arwara umugongo, arahagaze akicara ashakisha, you get. So rero nujya kwataka Muyango, menya ngo hari undi muntu urimo urahemukira. None se nk'ubu ngubu ko bavuze ngo ni njyewe ko nje hano nkavuga, ubu ngubu noneho bagiye kujya ubu na babandi bari barabyibagiwe, bari abana b'abakobwa, bigiye kugira gute? Bagiye kunjya basubire hasi. Kandi nababwiye ko umwe muri bo afite business iraninga neza, ikora neza. So guys, mubitekerezeho neza. Ushobora kwibwira ngo ushaka kwica Muyango, ushaka guhemukira Muyango, ariko ugasanga wenda ni na sister wawe ubigendeyemo. Ushobora no gusanga bamwe mu bantu basharinga ziriya video harimo abakuzine n'abakuze n'ibiki, ukabuzi ngo uri kwangiza Muyango, uri murangiza mwene wanyu, umuntu mwonsi ibere rimwe, sibyo? Mujye mubanza mube sure neza. Nta na rimwe mu buzima niyizi ndi kuza gusobanura ubucogocogo n'ubuki, ariko iki kintu ntabwo cyari ikintu gitoya, ibintu byari binini. Mukunda kuza mugatesha umutwe abantu, Muyango ntabwo mumuvuga, Muyango bimeze gutya, baramvuga si biki. Kuki ese undi like kwecyo uri interested no kumva Muyango bamugarukaho? Muyango barakuvugira, Muyango ntabwo uzi kwivugira, ariko njye ninza kwivugira nanone bizaba bibi. Sometimes numva ngo mukunda abavuga, ubundi nkumva mukunda abaceceka. Ntabwo rero tuzi, so far ntabwo turamenya ikintu mukunda. So rero mu gihe mutaratubwira ngo twe dukunda ibintu bimeze gutya, mureke kuderanja umuntu. Kuba naza hano nkarara ijoro bibaye saa 4 z'ijoro, mu gitondo mfite akazi saa 2, nkaza hano ndi kuvuga ibintu wowe ubwawe uzi neza ko atari byo, wiboneye ko atari byo, biba bikunguye iki koko? So ndasaba abantu mwese muri hano duhana amahoro. Ibi bintu twirirwa tubivuga, abantu bose barabivuga, abandi ntibumve. None hakazamo abantu binijyajya ndi nahoze mvuga, ukabwira umuntu ngo siba icyo kintu, ngo ngiye ngo cyagiye ngo ko bamvuze ngo ntuvuge. Ntabwo nshinzwe kukuvugira, uri kumva? Nimbona ikintu like umuntu nambaza ikintu ku muntu, kuko nanjye niko nteye, nzavuga ngo ibyo bintu sibyo, ko ngenza abantu ntabwo nyenye nshirishamo abantu. Nimba bavuze ngo uyu muntu bimeze gutya, ngenze kuvuga yego cyangwa hoya. So rero niba utabishoboye reka kuzana excuse, vuga ko iyo YouTube channel yawe igutunze neza, ariko utavuze ngo ngiye ngo cyagiye. Sometimes ugasanga abo bantu bari kuvuga gutyo nta nubwo bavuga, kuko ngiye nka kiraki YouTube channel nababwiye uwo muntu ngiye sindanabona n'ahantu bamuvuze, ariko ugasanga abantu bari guplayinga victim. Hano hanze hari abantu bavugwa bakicecekera mande. So rero guys, ngiye umuntu uzongera kunkoraho inkuru, hari abo nagiye mbona bagiye bajyana mu butabera, nkabona kandi muronge muragarutse murababaye ngo uyu muntu ngo ko byagenze gutya, ngo ko byagenze gutya. Uzi ukuntu undi muntu nawe abababaye, tuba tubabaye. So twubahane, ukuntu nubaha abantu, nanjye expectinga icyo kintu.
sinzi ko hari byabaho gakeya kubona ngende kubangamira niba uzi ko nakubangamira niba uzi ko ntagukora kino kintu kwe cyo kinkorera so ndasaba amahoro ubworoherane umuntu wongera kohereza iyo video waba uri inshuti yanjye waba uri igiki kuko iyo hari abakubaje bakubaza ngo ninde washarinze icyo kintu kandi abantu muri kuzicenga murabizi mureke gukomeza gusharinga video z'abandi bana ko nge sindimo nabibabwiye nta nubwo nzanabamo niba ari n'umuntu wicaye azi ko ategereje Muyango ntago uzamubona ubu noneho kuko namaze kubona ko byanankoraho ubu noneho nibwo ngiye kuba noneho careful neza ahubwo mwamfunguye ku maso hari ukuntu ushobora kuregeza avuga ati ubu rero amaso yanjye arafunguye so mureke gukomeza gusharinga ziriya video mwumvisha abo zagizeho ibibazo Emma abivuze neza ndumva nta n'ikindi kintu ngiye nari kurenzaho mumbabarira amagambo yanjye yaraye we ariko niko nyavuze ntimuzonye kumvugisha ubusa ikintu muzajya mubona ari icyanyacyo nicyo nta nubwo naza kwirirwa hano ngiye mvuga amagambo menshi n'ibintu biba bigaragara ariko ibintu bitari byo guys tubireke ndabizi neza ko mwese muri kumva ndabizi ko muri kurikodinga niba uri kodinga rikodinga bimundiye mwarikodinga mukabigeza like kure hashoboka we need peace dukeneye amahoro like turarambiwe hano muri social media amatiku intambara ubusutwa mana we mana yanjye mana nyine turarambiwe ujya kuri YouTube channel ukajya gusacinga umwana bakoresha ikiganiro ufite talent ntubone icyo kiganiro ukibonera ibindi bintu guys reka tubireke bikuba nyine too much erega abasitari bazageraho barangire mu bavuge hanyuma n'abandi tutazi namwe tubabone u Rwanda se ari rutoya reka tworoherane sibyo murakoze amagambo yanjye yarayo ndengejeho ikindi ngo nanjye naba nshaka kwanduranya murakoze mugire umugoroba mwiza Imana ibarinde abankunda ndabakunda nanjye mvuga ngo n'abanyanga ariko wapi gusa abankunda ndabakunda turi kumwe nzakomeza nitware neza kandi nitwararike kugeza igihe nyine nta igihe byanjabuka ndi umuntu ariko nibinanjabuka ndi ready kuba naza ngavuga ngo banyarwandakazi I'm sorry kandi abizi ko mwambabarira so murakoze mugire ibihe byiza urakoze Muya. Yes, nibikomeje rero kugenda bivugwa kuri imihanda cyangwa se hano hanze kuri social media zitandukanye cyangwa se bitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye bikomeje n'ubundi kugenda bigaruka n'ubundi ku makuru yo gutandukana kwa Miss Muyango ndetse na Kimenyi Yves. Aya makuru rero hari benshi bagiye bavuga ko n'ubundi Muyango ndetse na Kimenyi batandukanye ariko siko biri nkuko mwakomeje kugenda mubyumva bo babanye neza ahubwo nabashaka kugenda babatandukanya bavuga nabi babavuga ibintu bitari byiza gusa rero nanone bakavuga ngo nta nduru ivugira ubusa ku musozi dore ko n'ubundi fakti hari abagiye bazigaragaza kandi koko ukabona ko wenda bishoboka ku isabukuru ya Muyango ntago n'ubundi umugabo we Kimenyi Yves yigeze amupostinga ndetse bose nta n'umwe ugifollowinga undi ku mbuga nkoranyambaga zabo yaba ku rubuga rwa Instagram bari basanzwe bose bafollowingana nta n'umwe ugifollowinga undi ikindi amafoto bari bahuriyemo cyangwa se yayandi usanga ari nk'ay'ubukwe ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye bagiye bahuriramo kuko ari umugore n'umugabo nyine bagenda bifotozanya amafoto menshi bakayapostinga ayo yose Muyango yarayasibye ku rubuga rwa Instagram urumva rero niho abantu benshi bakomeje no kugenda bashingira bavuga bati ntago babanye neza ndetse ikindi bongera kumubona mu Bufaransa bavuga bati uyu yagiye wenyine Muyango nyine ubwo Miss Muyango niwe wari wagiye ariko ibyo ngibyo ntago wabishingira kuko n'ubundi ashobora kuba yagiye muri business zitandukanye wenda umugabo atari we ugiye kuzijyamo ntago ari ngombwa ngo bajyane ahantu hose niba ari umugore n'umugabo niyo mpamvu rero abantu benshi bakomeje kugenda bavuga bati barashwanye baratandukanye ariko ntago shwanagwara ahubwo ukuri nyirizina nuko hari abashaka kubatandukanya ikindi rero mwumvishe ko yagiye nasobanura kuri ya mavideo mu minsi yashize yagiye akwirakwira muri uyu mwaka twari turimo turasoza 2024 n'amavideo yagiye hanze yarimo abakobwa bagera muri 3 ariko harimo umwe wenda guseka nyine nka Muyango nuko nawe yanabisobanuye benshi baravuga bati rero ni Muyango n'ubundi uriya ariko siko bimeze ntago yari Muyango ahubwo n'undi muntu
n'undi muntu nyine benda guseka kimwe ndetse n'abandi bakobwa batandukanye bafite na business zindi zitandukanye bakomeje kuyakwirakwiza avuga ko ngo ari Miss Muyango yagaragaye n'ubundi ngo yambaye ubusa. Ibyo rero ni cyagiye n'ubundi hari abashize iminsi ari kugenda akwirakwiza abantu bambaye ubusa harimo n'uyu munyamakuru n'ubundi umukuru w'abashu cyangwa se jihadi nk'uko musanzwe mumuzi. Icyo gihe nawe nibwo haje kuba ajya hanze, nibwo yari amaze iminsi nawe agiye hanze, haza gusohoka nyine n'ayo mavideo yavugaga ko ari aya Muyango. Nibyo yaje nawe kubisobanura avuga ko ibyo byose bidafite aho bihuriye kandi n'ikirego yamaze kugitanga ku bantu bakomeje kugenda bakwirakwiza amafoto ndetse n'amavideo n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ubundi Kimenyi Yves ndetse na Miss Muyango basezeranye imbere y'amategeko umwaka ushize wa 2024 ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa mbere. Urumva ni umwaka wari ugitangira, bamaranye hafi ubu ni umwaka umwe basezeranye imbere y'amategeko, bamaze umwaka umwe ndetse n'amezi kabakaba 3. Umukinnyi w'umupira w'amaguru wabigize umwuga Kimenyi Yves na Miss Uwase Muyango wamamaye mu marushanwa y'ubwiza ya Miss Rwanda 2019 ku wa 4 tariki ya 4 Mutarama 2024 nibwo basezeranye imbere y'amategeko nk'uko namaze kubibabwira. Rero byari inkuru nziza muri entertainment cyangwa se n'ubundi dore ko bose ari abantu bakomeye cyangwa se bazwiho cyane muri byinshi bitandukanye. Uyu nguyu Muyango azwi ku marushanwa y'ubwiza ndetse ari mu bantu bakurikiranwa cyane ku mbuga nkoranyambaga ze, haba ku rubuga rwa Instagram kandi ari no mu bantu bacuruzaho cyane bigendanye no kwamamaza. Ndetse na Kimenyi Yves ni umukinnyi ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, murabizi ibyo ngibyo. Niyo mpamvu rero bwari ubukwe budasanzwe kandi ubukwe bwiza cyane. Rero nyuma yaho murabizi nk'uko abantu benshi bakomeje kugenda babitangaza, igiti cyeze cyangwa se igiti cyejeje imbuto nicyo giterwaho amabuye, kuko ntago wajya gutera igiti kitariho amabuye. Nyine ubwo nuko Miss Muyango ndetse na Kimenyi Yves babayeho neza. Ubundi ibintu byanaje muri iyi minsi byo kuvuga ngo umuntu ni ngombwa ngo niba atifurije mugenzi isabukuru abikoresheje imbuga nkoranyambaga ngo ubwo batandukanye, ubwo bashwanye, abantu bakabifata nk'aho ari impamvu. Kandi ibyo ngibyo uretse ubuzima bwo muri iyi minsi n'abantu bagiye babushyira muri social media, ubundi niyo fake life ibaho. Ubuzima nyabwo ntiwamenya uko umuntu ababanye n'undi, ntabwo ibyo ngibyo biba bigomba gutuma abantu bashingira bavuga bati ngo baratandukanye cyangwa se barashwanye. Niho abantu rero benshi bakomeje n'ubundi kugenda bavuga bati uyu muryango barimo barabataka cyane. Ari naho rero uyu umudamu wa Kimenyi Yves Miss Uwase Muyango yaje kubatanga n'ikirego kuri RIB kugira ngo abantu n'ubundi bakomeje kugenda bakwirakwiza ibyo byose ndetse n'amashusho bagiye bavuga ko ari we kandi atari we bakwiye kubiryozwa cyangwa se bakwiye guhanwa. Ni Muyango rero kandi wabereye n'umuhango ubwo basezerana, byari ibirori bidasanzwe wari warabereye muri sale y'umujyi wa Kigali. Uwase Muyango yaserukanye ikanzu nziza yo mu ibara ry'icyatsi cyererutse, naho Kimenyi Yves we yari yambaye ikoti ry'ubururu butijimye. Rero murabyumva ko rero ari ibintu byo kwitondera n'ubundi kuri iyi mihanda cyangwa se izi mbuga nkoranyambaga zitandukanye zikoba zikomeje kugenda zangisha abantu bamwe ndetse n'abandi. Gusa rero nanone ubwo ni ugukomeza gukurikira uko biteye, kuko mwabyumvishe ko Muyango nawe yakomeje kugenda yivugaho ndetse anabisobanuraho byinshi bitandukanye. Rero reka mbashimiye cyane kandi nkomeze kwifuriza gukomeza kugira byiza rero kuri mwebwe mwe mudukurikiye hano kuri Kigali Time TV. Rero Imana ikomeze kuba namwe, hasta la vista.